ngicyo cyo nanjye nabyemera yuko hari uburangare twagizemo kuko ayo mategeko twari tuyazi. yego ariko ku rundi ruhande iyo ndebye ubukana no mu rwego rwa leta bashyizemo naho hari icyo ngaya. kubera yuko ubundi na nyir'inzu iyo agiye kugukura mu nzu yaguha preavis. yego ukubwira ati ndaguha preavis y'ukwezi n'ube wanyishyuye cyangwa wamviriye mu nzu. n'umukozi ukora akazi ahemberwa muri kontra bashyiramo preavis. yego kavuga ati mbere yuko tumwirukana tuzamuha preavis y'ukwezi kereka yakoze ikosa riremereye cyane. Kimbwira yuko ubundi urebye cyane cyane kuvuga ngo bafunze insengero zidafite terine zifata amazi, zidafite imirinda nkuba, zidafite bidafite toilette. Harimo bimwe wahanira abantu nk'idafite toilette nanjye nayibahanira. Kose ukuranya abantu magana ngayo badafite ahantu bari buze kwihagarika utandukanije abagabo n'abagore, iki kintu kiba ari ikosa rikomeye. Ariko kuvuga ngo muki ngo ntiwashyizeho ibigega bifata amazi kame nta mvura igwa mu kwezi kwa karindwi no kwa munani. Ngo ibyo urumva hari ikintu bajya bita gutabira, gushakisha, mbese gukubita wihanukiriye. Kibaza impamvu ariko kuki umuntu agomba gukubita yihanukiriye. Merely yuko jewe ikibazo mfitemo ni ikibazo cya leadership. yego Leadership yitiranya itorero n'umupastori. kuko iyo ufunze insengero harya bamwe ngo ni 4,000. yego ni 4,000. Ndahamya yuko ku 4,000 by'insengero zafunzwe ntihabuza abanyarwanda miliyoni 2 bashyizwe mu gahinda kuko badashobora kujya gusenga. Yes, pastor ashobora kuba yarakoze amakosa, ubuyobozi bushobora kuba bwararangaye, ariko umunyarwanda akeneye ahantu ajya gusengera kuko akunda gusenga. Ushobora kuba udakunda Imana ariko umunyarwanda warayikunda. yego Donc niba jewe ntanywa inzoga sinshobora kuvuga ngo nibafunge utubari twose ngo kubera ko ntakunda inzoga. miliyoni 28 kuri buri paruwasi. None buri paruwasi muri zira bafunze mu Rwanda rwose niba bagomba kuyaka nikiza Gatolika gusa turi kuvuga. Niba buri paruwasi igomba gutanga za miliyoni 10 n'ibisago 20 se murumva ya manda y'umuvumo idafite ikikurikiye. Ubundi Kiliziya Gatolika yari isanzwe igerageza. None mutekereze iyo ni Kiliziya Gatolika ntago ari amadini y'abateka mutwe yandi y'inkotanyi yavutse ejo bundi. Mutekereze nandi mashapeli y'abaprotestanti, mutekereze uko bariho nuko babayeho muri iki gihe n'icyo bari kubasaba. Abanyarwanda bari kwitwa n'inzara, abanyarwanda bashonje, abanyarwanda bafite ibibazo, nibwo ya manda bamaze gutora rwose bose bamaze gutora perezida mwiza rwose kuri 99.19 nicyo abituye. Nicyo abituye. Wa wundi wavugaga se ngo bamaze imyaka 30 batabundabunda. None ko muna bagiye gusenga babundabunda, se abanyarwanda ko batangiye kubundabunda, bamwe batangiye gufungwa bashaka kujya gusenga. Harya ngo imyaka 30 ishize nta bundabunda. Bigenze gute ngo mu 31 batangire babundabunde? Bigenze bite? Cyakora yakoze igikorwa ndavuga Cardinal Kambanda. Yakoze igikorwa gikomeye Cardinal Kambanda. Mu gihe chapelle ziri gufungwa no muri diocese ya Kigali n'amaparuwasi yarafunzwe. Mu gihe chapelle ziri gufungwa, mu gihe abantu babujijwe gusenga n'ubuhumekero, we nibwo abonye akanya ko gusohora umutamenwa ashaka kuzubaka hariya muri hahoze gereza, hariya hahoze prison ya 1930 ngo katedrali ngo azubaka. Namwe mumbwira icyo bisobanura ko muri iki gihe bari gufunga chapelle z'abakene, bari gufunga paruwasi za rubanda. Karidinali wasohoye igishushanyo nyombonera rwose cya katedrali ya kabuhariwe azubaka. Reka nyibereke ubu nibwo gisohotse ntacyo twari tuzi. Kanze ndaje rwose ndaje nkibereke mumbwire icyo byaba bisobanura. Iyo katedrali kambere kishusho ya mbere dore ngo kwizaba imeze gutya ntibigaragara neza ariko murayibona. Ngiyo Karidinali yakambana muri Kigali ngo nuko izabisa, ariko mfashe ishusho yegeye hirya gato kugira ngo muyibone. Ngiyo ngiyo chapelle katedrali amamiliyoni azayubaka, amamiliyari azayubaka, agomba kuyubaka. Muze kureba ku gihe muraza gusangaho iyo nkuru. Reka ndebe ko hari icyo babivuzeho ku mafaranga azayubaka. Mwibuke ko twibereye muri manda y'umuvumo niyo turi kureba, urebe n'abayifasha ibyo baba barimo nyine. Abaturage bacesekaye, abaturage barindagijwe byakomeye,
abandi bo bibereye muri ndatsinze. Tugiye kubaka ikintu cy'akataraboneka. Ngiyo se Michel mwumvise, ngiyo igiye kubakwa hariya hantu. Ya katedrali rwose muze kuyireba, niba hari uwabonye amafaranga yayo atubwire, bitadutesha igihe bikatuza kwigendera mu kiganiro. Mutubwire ngiyo ngicyo. ubu se mwari kumva bimeze kuvuga gute? Mubanze mundebere, kimeze nk'ikirunga. Niba ari gusura kandi ubukunguzi ni ukubuza, niba ari gusura ko ibirunga bigiye kuruka ku Rwanda cyangwa ku banyarwanda ntumbaze. Iyi niyo kiliziya nziza rwose. Mundebere amafaranga yayo ntitugende tutayabonye, amafaranga bazatanga kugira ngo bubake iki kintu gisa gutya. Wenda kirimo ubuhanzi simbizi, kimeze nka cya kindi kiriho imitwe y'abantu cyo kwa Kagame bubatse, niba baracyubatse simbizi. Nicyo ngicyo mundebere za miliyari bisaba. Cyane cyane muba mubonye information ikomeye. Reka mbatume rwose mujye kundebera ku gihe iyo nkuru iriho. Mundebere chapeli ni nako ngo katedrali Kamba ndashaka kubaka hariya. Amafaranga izatwara mu yatubwire. Buriya bishatse kuvuga iki? Uyu mwaka rero mu myaka 30 ishize. Alors il dit cette année-ci, au cours des 30 dernières années qui viennent de s'écouler, ni mwaka hamwe n'abandi mu Rwanda n'abandi banyarwanda n'igihugu tugomba gushimira Imana. c'est une année où nous devons rendre grâce au Seigneur, nous devons remercier Dieu, nous personnellement, mais aussi avec tous les autres Rwandais. Abanyamateka basubiza inyuma bagasesengura batwereka ko. Alors les historiens qui analysent la situation actuelle et qui aussi observent et décryptent le passé, l'histoire du passé, nous informent, nous disent que Bwa mbere muri aya mateka mabi y'u Rwanda tumaze imyaka 30 nta muntu uhunga. Alors, c'est la première fois, nous disent les historiens, que jamais dans l'histoire du Rwanda, on n'a jamais connu une période où pendant 30 ans successifs, il n'y a pas un seul réfugié qui fuit, il n'y a pas un seul Rwandais qui fuit son pays pour partir en exil. Pas un seul. Il ne le dit pas il y a quelques-uns, non, il dit pendant les 30 dernières années, il n'y a jamais eu de réfugiés rwandais partant en exil à l'étranger. Nta muntu wicwa. Et il n'y a jamais eu d'assassinat ou de personnes tuées dans notre pays pendant les 30 dernières années. Nta muntu usengerwa. Et jamais on a connu de destruction de biens des Rwandais pendant ces 30 dernières années. Tout était calme, tranquille. Il y a un respect total, en fait, des biens et des propriétés individuelles au Rwanda. Nta muntu ubundabunda. Et personne ne fuit ou ne s'inquiète suite à des persécutions quelconques au Rwanda. Ku buryo ari umwaka dufite ikintu gikomeye twibukaho kandi dushimira Imana. Donc, de ce côté-là, de ce point de vue, nous devons reconnaître que c'est une année où nous devons absolument nous réjouir que tout va bien et que nous devons dire merci à Dieu pour cela.